rero twagira ngo usibye n'abarimu haramutse habaye nk'irindi somo ryigisha abana badafite ikibazo na kimwe nabo bakigishwa ayo marenga bakabasha gukomunika n'abandi bana byatuma nabo bana bumva bameze nk'abandi. Hari ibitekerezo nyine twagiye dutanga bahaye nk'urugero harimo n'igitekerezo cyo kubaka amarefegitwari tukareba muri ya myaka 7 ese nta kigaragara nkaho cyashyizwe mu myaka 7 gikenewe gukorwa none. Mwumvise ibyo bitekerezo rero muba mutanga ushobora no gusanga uyu mwaka tutaragikozeho bitavuze ko twakirengagije cyangwa kitahawe agaciro ahubwo zaragiye bigahura n'iki nuko ingengo y'imari dufite bije dufite ingana. Base mu rugo iwanyu ho mubona ibintu byose bikorerwa umunsi umwe bagenda bafata ibikorwa ikihutirwa kurusha ibindi. Nitwa Kamugisha Sifa niga lycée de Kigali ngeze mu mwaka wa 4 y'amashuri yisumbuye. Nako baduhaye feedback tubifata neza nk'abana. Akenshi abana usanga ari abantu baza nyuma ariko kuba badutekerezaho bakadushyira mbere n'ibintu by'agaciro bakatubwira n'ibyavuye mu bitekerezo twatanze ubushize. Twasanze ibitekerezo twatanze ibyinshi byarashyize mu bikorwa ndetse badusezerera ko n'ibisiga bitarashyirwa mu bikorwa bizashyirwa mu bikorwa. Ibitekerezo twagarutseho cyane twumva bakitaho cyane ni nk'ibitekerezo byo bijyanye n'uburezi aho usanga abarimu batabasha gucommunicating n'abana bafite ubumuga bwo kutumva ntibabasha no kuvuga, aho twasabye ko bazana abandi barimu cyangwa bakigisha abo barimu kumenya gusemurira abo bana ku buryo nabo babasha kumenya ibyo bigishwa bakamenya bagakina role cyangwa bakagira uruhare mu myigishirize yabo bakagira icyo bagira bakora mu burezi ku buryo nabo babasha kwiga nk'abandi bana. Ndetse ugasanga hari n'ikibazo cya communication hagati y'abo bana bombi, hagati yacu n'umwana. Rero twagira ngo usibye n'abarimu haramutse habaye nk'irindi somo ryigisha abana badafite ikibazo na kimwe nabo bakigishwa ayo marenga bakabasha gukomunika n'abandi bana byatuma nabo bana bumva bameze nk'abandi nabo basabana n'abandi bana kuko nta kibazo cya communication kigiye cyaba gihari hagati y'abo bana babiri. Twarana Penny abaniga ku rwego rw'amashuri rwa Gisozi ya mbere nafite imyaka 16. Hari ibitekerezo nyine twagiye dutanga bahaye nk'urugero harimo n'igitekerezo cyo kubaka amarefegitwari mu bigo bya Nenias Basic Education bakubaka amarefegitwari aho barira bakavanaho ibintu byo kurira mu mashuri kuko biteza umwanda bigatwara n'igihe cyo kurya ugasanga wa mwanya bafashe wo kwiga hari matsero umwarimu yapanze ariko bitewe nuko ibikorwa byabaye byinshi no kurya babyajemo nk'icyo gikorwa cyo kurya ugasanga cyatwaye iminota myinshi cyangwa se amasaha menshi ugasanga nyine nabyo biri mu bituma usanga umwana mu idindira ry'imyigire ye agenda tugeza wenda lunch time itangira saa 6:20 bari bwajye gukora umurongo ku gikoni ugende uterura amadishi usanga nyine idishi imwe amadishi 2 y'imboga n'umuceri asangirwa n'abana 10 ugasanga noneho agiye gutera wa murongo kugira ngo muzawuvemo ya n'amasaha kugenda agenda noneho no kugeza muri classe mukarya haraba kurya bikameneka hasi ugasanga classe yambeye umwanya wo kujya kubikuraho hari n'igihe ushobora gukuraho ariko ntibiveho neza ugasanga wenda mwigiye ahantu hanuka sometimes nyine mu gihe wenda amazi yabuze ubundi muhite mwakoroka. Tukareba muri ya myaka 7 ese nta kigaragara nkaho cyashyizwe mu myaka 7 gikenewe gukorwa none. Mwumvise ibyo bitekerezo rero muba mutanga ushobora no gusanga uyu mwaka tutaragikozeho bitavuze ko twakirengagije cyangwa kitahawe agaciro ahubwo zaragiye bigahura n'iki nuko ingengo y'imari dufite bije dufite ingana. Base mu rugo iwanyu ho mubona ibintu byose bikorerwa umunsi umwe bagenda bafata ibikorwa ikihutirwa kurusha ibindi.
hari ibikorwa leta ikora, hari n'ibindi mwebwe abaturage, twebwe abaturage dusabwa gufasha leta kugira ngo leta isohoze za nshingano zayo nk'ubuyobozi. Hari n'ibindi nko mu butabera, ese ko badukangurira kutagira amakimbirane, tukanga tukarwana tukanakomeretsanya, murumva atari ishyano? Sibyo? Niba bakubwiye bati abatazi gusoma no kwandika, dore aho muzajya mwigira, ibyo byose ni ibikorwa bya leta, tukabura n'umwe. Kandi dufite abanyarwanda benshi batazi gusoma no kwandika, ibyo si ikibazo gikomeye. Niba bavuze bati dufite umuhigo, abana b'abakobwa b'abangavu ntawe uzaterwa inda, 20% bagaterwa inda. So kugira ngo tese uburangare buri guturuka ku muntu ku giti cye, ibyo biba bikeneye ko njyewe uri kurebwa na kiriya kintu leta yashyizeho nk'umuhigo cyangwa nk'ukora, nanjye nyifasha kugira ngo igisohoze gishoboke. Bise kenshi rero iyo tubasaba ibitekerezo mu baturage, bashaka ko tugira paradizo nuna, ni byiza. Dukeneye umuhanda wa kaburimbo uva ukagera aha, dukeneye amavomo 300, dukeneye, ni byiza, ariko hari ibyo dutuma leta ishyiramo amafaranga kandi twebwe ubwacu twari gushobora kubikora, si byose? Ese ngo kujya kuguhanduza amavunja bagakoresha imiti, ngo ndiba yaguzwe amafaranga, utayarwaye byaba byiza, ayo mafaranga ari ikindi yakora, si byo? Niba bavuze bati abaturage, abakobwa mureke kubyara abana mudafitiye gahunda, mwifate, abatifashe mukoresha agakingirizo n'imiti irahari yo kuboneza urubyaro, bikanga bikabananira, mukabyara kuri 30%, mwongereye iki? Ubuzamuke bw'iki? Bw'abaturage. Leta niba yarateganyirije abaturage 1000, hakaba hiyongereyeho abandi bantu 20, shisha kibondo zigomba kwiyongera.